Aho hantu Ko Ruvuyanga jyewe aziramo. Bikivugwa nihutiye kubaza muri APR, barambwira bati: "Usibye n'uwo nguwo murimo muranaduhatiriza kugura ngo muhawe nayo Gadi, ko nawe ngo yaraguzwe." Nababwiye se bwato, bambwira n'undi urimo Kabaragasa. kuvugwa. Baravuga bati: "Rero sinzi ababiri inyuma n'ababyifuza ko tugura abo bazamu, ariko abazamu dufite, ibyo muvuga ngo bakoze amakosa mu mikino twakinnye ni iki?" Bati: "Nta muntu udakosa, n'ab'i Burayi bazima, rimwe aramuka nabi, ubundi agafata neza." Ntawe udakosa, bazikosora. Ati Gazi muhawe umukinnyi nayo. ashobora Bati kubyuka yakosa ukora. akabyukira ibumoso, ariko ninde uyoboye yuko Pierre yatanze shampiyona nyinshi muri APR? Atanatse Eh? yase za APR idatsindwa. Ati Itwara twebwe igikombe. abazamu dufite ni batatu, nta n'umwe duteganya kongeramo, nta n'undi duteganya gukuramo. Nuko njye bambwiye. Bariho Message nikanze. niwishaka ndayikwereka. Nanjye rero nabajije muri Mukura, ndababwira nti: "Ibintu bya Sebwato muri APR, baba barabavugishije ko bamushaka?" Muri Mukura nta bantu bavugisha ukuri pe. Barambwira bati: "Twabaho twitwa twe, ntabwo twigeze tubona call cyangwa message cyangwa email ivuye muri APR ivuga ko wenda yaba yifuza Sebwato." Ndavuga nti: "Se ubundi Sebwato yongereye amasezerano?" Byibura icyo cyo tumenye ngo nuvuga ngo umukinnyi wasoje amasezerano ntabwo wajya kuvugana n'ikipe yahozemo, keretse wenda yarongereye Uvugisha amasezerano. umukinnyi direct. Uvugisha umukinnyi direct. Barambwira bati: "Yasinye kera." Buriya Sebwato ngo yasinye kera, niko bambwiye. Barambwira ati: "Ku itariki 20 z'ukwezi kwa karindwi Sebwato ngo yari yarasinye amasezerano." Ariko Mukura irabiceceka, ntiyabitangaza, yituriza. Baragushuka. Ariko birasa naho babikoze kuri pressure y'abo bagabo Axel yavugaga, kubera ko muri Mukura bari barafashe umwanzuro wo kujya bakinisha uyu muhungu witwa Jarike. Yari Jarike, nyuma Jarike. haza uyu Munyasenegali mu mibare. Bakavuga ngo Urumva rero, Sebwato abashyira mu nyuma mibare nibwo mibi. bahise Buri bavuga bati: saison bagomba "Sebwato kugenda. reka tumugumane." Bagira iyo Katwinde pressure yo turebe. kumusinyisha. Katurinde turebe, twihute, dosiye ya Sebwato tuyisozeho. Ya signature bakora online bayita digital signature. Digital signature. Signature. Yeah. Kabisa. Ubwo rero reka tumanuke muri Rwanda Premier League. Rwanda Premier League ntabwo turi buvuge fixtures zose. Turavuga umunsi wa mbere uburyo upanze. Ariko abantu iriya fixture bati APR na Marine kweri? Oya, ntacyo itwaye ariko. Ariko icyo bitwaye. None se abantu baza no gusobanukirwa, ariko No za uburyo APR na Marine n'ubundi ntiziba zakina. Abantu Iyo wazihuza mu kwa gatanu cyangwa kwa kangahe, n'ubundi ntiziba zakina. Urumva nyine ikintu abantu Yihuta bavugaga, rwose. bavuga ngo baragira ngo itangire ngo ifitiye morale ngo Mu by'ukuri Itangire gatatu. Tumenemo fixtures. Rayon ifitiye ku munsi wa mbere, APR ifitiye ku munsi wa mbere, byose ugeze no ku munsi wa kabiri. Noneho dushakire Rayon na APR, niwo mukino abantu benshi baba bategereje, bavuga bati: "Are izakirwa nande? Izakinwa ryari?" Yego, gahunda y'imikino, ingengabihe ya shampiyona, uko imikino izakinwa ku munsi wa mbere wa shampiyona saison 2025-2026, nk'uko twabivuze, igomba gutangira ku itariki 12 z'ukwezi kwa cyenda uyu mwaka turimo, ikaba izafungurwa ari ku munsi wo kuwa gatanu. Nyine birumvikana ko izo tariki zizahura n'umunsi wo kuwa gatanu, bizaba ari byiza cyane, izaba ari Friday ishyushye cyane. Shampiyona yatangiye, ikaba izafungurwa n'umukino uzahuza ikipe ya Gorilla Football Club, ni ikipe ya perezida wa Rwanda Premier League yitwa Haji Yusufu Mudaheranwa. Ikipe ya Gorilla rero kuri Kigali Pele Stadium izaba yakira ikipe ya AS Muhanga. Ni amakipe mu by'ukuri yakoze pre-season zitandukanye. Gatera akina na Gorilla yigeze gutoza. Yatoje yanavuyemo nabi. Nabyo byibuke. Zaba ari umuriro. Urumva zaba ari umuriro iyi Muhanga, ubwo nibwo tuzayibona. Hanyuma bukeye bwaho Aba bana Bari muri Kiyovu. aba bana Ubu deje uri muri Kiyovu. Aba bana b'Amavubi Ba ba Niyo. Niyo David baracyarimo. Kiyovu ba Cedric barakontorora. Cedric baro buriya nubwo yagira imyaka 80 Yabaye ameze intare. neza. Kiyovu ni ikipe man ibiteye Ko ubwoba. yacecetse se, ko itigeze ivugwa? Iracecetse nyine, iri kuyikora kijanja kinyamugi. Ariko abantu bazatungurwa, ntacyo nijeje abari. Niyo igiye gukina na Rayon Sport kuri journée ya mbere. Ntacyo Kiyovu. nijeje abari. Mbonye ikintu gishobora kuba kigiye gusunika noneho Kiyovu, Wiki. abantu noneho bagahaguruka niyonka. Ibintu bigiye kuba Kuko biteye ubwoba. Kiyovu yari ifite ba bana ubushize twabonaga ko bakeneye kuzashyirwamo experience y'abakinnyi nk'abo ba Cedric, nk'uyu Papureyi. Noneho muri Kiyovu Sport abonye impamvu y'urugamba. Cyane. Araza kuba imipira No, y'iminota. agiye kwereka aba Rayon ko bamwibeshyeho. Urumva match ya mbere ku itahura yavuyemo. Urumva icyo bivuze? Umuriro uraka. Umuriro uraka. Hanyuma ubwo birumvikana, Kiyovu bambwiye ko izajya yatakirwa n'umwataka kuva muri Nigeria. Hari umwataka bazavana muri Nigeria, aza bageze i Kigali. Bazakina na Rayon Sport rero saa 12:30 kuri Kigali Pele. Hanyuma ubwo saa 9 hazaba habaye match ya AS Kigali n'Amagaju, mu gihe umukino wundi wagombaga guhuza ikipe ya APR na Marine yo warasubitswe. Barasubiye kubera ko APR izaba iri muri CECAFA ibyo. Izaba iri muri CECAFA, birumvikana. Uribaza umukino wa APR na Rayon Sport. Ehe, niwo nagiye kubaza. Azaba Ibe ari kuri journée ya 7, ari kuwa gatandatu tariki 8 z'ukwa 11 ku Mahoro Stadium saa 9. APR nizakira Ariko ibyo match bintu bya ibanza. saa 9 bagiye babimbabarira. Azaba ari Saa 9 kuwa gatandatu. Gatandatu. Nanjye siko ko bisigaye bimeze nka Tariki kazungu. 8 z'ukwa cumi na Iyo kumwe. saa 9 y'amahoro bagiye bayibarira abantu. APR yakira Saa Rayon 9 Sport. muri wikendi nta Bwana kazi Jire gahari. Karangwa, Kuko ari ku cyumweru wambwira ko saa wabaye 9. coordinator w'imikino myinshi ya CAF, Match y'i saa 12. Derby kuki uyizana ku manywa ya rukamba i Kigali izuba ryaka? Ibyo bintu koko watubabarira? Agashyira saa 12 abantu Kuwa baveyo. gatandatu abantu baba bakora Baveyo n'akazi, rwose abacuruzi saa baba Fraîcheur bagicuruza. physique ntabwo ari abakinnyi bayikeneye gusa, n'abafana turayikeneye, Abantu ku n'abanyamakuru kuwa turayikeneye. gatandatu birirwa baruhuka, abandi bari mu mirimo, saa 12 bahurire muri stade Saa kumi Amahoro. n'ebyiri njyewe nabuze umuntu wapanga match ikomeye cyane ku Mahoro saa 2 noneho z'ijoro. Twavuye Kwanza mu isabato. Saa 2. Saa 2 z'ijoro, iriya Abantu stade iraka bakarara bro, i iriya Kigali. stade yo yaka uba ugira ngo ni ku manywa, ari saa 6 Icyo gihe z'amanywa. aba yirengagije ko abantu bajya mu Benshi ntara. Kigali oya Ariko ibyo bintu bararara. byanyu. None se ugira ngo Harimo Ubuse umuntu match uturuka zijya saa 9 ushaka kwirebera abasitari akamaro. bangahe? Match zijya saa 4 z'ijoro cyangwa saa 6 z'ijoro i Burayi baba birengagije abantu batuye i Manchester, match yabereye i Londres. Oya, ariko ntarirarenga. Ibyo byanyuma muvuga umuntu ashaka kureba umupira, no matter what, arawureba. Byose ni ibitekerezo kandi ni mu nyungu z'abanyamupira, bashobora kuzabyigaho, nta kibazo Ariko gihari. derby ntayo ikwiye kujya saa 9 pe. Axel, ndabeshya? Oya, nibyo. Derby ikwiye kujya saa 9. Amasaha y'umugoroba niyo. Hanyuma Saa 12 da. Ariko ruva Rayon Sport izakurikiza izihe match ebyiri? Izakurikizaho Polisi. Ni ukuvuga igiye gutangira ikina na Kiyovu, ikurikizaho Polisi, ikurikizaho Gasogi. Ikurikizaho Gasogi, nibyo. Uretse gato. Ariko rero Rayon Sport Kiyovu. ifite fixtures nk'iza Rayon Arsenal. Sport, Polisi. Rayon Sport, Gasogi. Rayon Sport, Gasogi. Rayon Sport, Rutsiro. Mana yo mu ijuru. Nk'uko mubona Arsenal eba ni Rayon neza bateretse Eba. hariya, baravuga bati, Ayo manota 9, Rotfi, rotfi. ayo manota 9 ni igipimo. Ni igipimo pe. Igipimo cya nyacyo. Ni kiwango. Ni igipimo Rayon Sport cyiza rero cyane. turacyayiriho, mumbwire Abanyasenegali baraza kuko nibataza biragorana. Abanyasenegali bagomba kuza n'itegeko, ni itegeko Muvane ryaturutse ibintu byo bukuru. kubeshyabeshya bya bintu mwabeshyaga uzi igihe mwavugiye ngo baraza, ngo barishyuwe, Nakubwiye ngo biki n'ibiki ko Reka batararangira. nkubwire, ni itegeko ryavuye ibukuru. Barababajije ngo muzaza cyangwa ntimuzaza. Kuri iyi nshuro ntabwo turi kubinginga kubera ko twamaze kubaha ibyo tubagomba. Ibyo tubagomba. Twabahembye ukwezi kwa gatandatu. Imishahara, Turabahemba. Recrutement, nta kintu na kimwe Rayon Sport barimo. Nta kintu na kimwe barimo, n'amatike y'indege byose yarabahaye. byamaze kugera i Dakar muri Senegal. Ukwezi kwa gatandatu, ukwezi kwa karindwi baraguhembwa, ndetse hari n'abataraguhembwa bari i Kigali. For information, hari abari mu ikipe bari gukora imyitozo bataraguhembwa, ariko Rayon Sport igerageza kuguhemba Abanyasenegal bataragera i Kigali, bataraza mu myitozo, Nta rwitwazo kugira ngo na rumwe urimo baze. kubashakaho. Umunyasenegali nawe afata telefone ye, Youssou Diagne na Fall Ngagne, abwira perezida ati: "Perezida, twabanye neza, humura, ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa 9, azaba ari kuwa mbere, tuzatangira imyitozo na"